Yeah, hello guys, nshuti bakunzi ba Kotinja TV Show. Yeah, noneho ubu twagarutse hano rwose, niho ngiye kuzajya nkorera video, ntongeye kuzajya bibera. Urumva? Ubu ndi gukwirwa muri kamera neza. Yeah, aha ngaha like that. Ni ukuvuga ngo ngewe noneho ubu ngubu ibintu byo kwisiteresa narabiretse. Narabiretse, nakoze imiziki mwanga kuyireba. Noneho imiziki mwanze kuyireba, ubwo ngubwo mpita nihitiramo kuza gucuruza imineke nyine. None mbigire nte? Mbigire nte ko? Yeah, niyo mpamvu rero umbona nicaye hano. Nahakoreye indirimbo nziza zinaryoshye, mwanga kuzireba, murabyihorera ngo muzajya mureba ibintu biri aho nyine byanyu, bimwe by'abantu bahora bizengurukamo. Yeah, ubwo nimba ari uko mwabishatse rero, nimba ari uko mwabishatse, niko muzajya mubibona. Yeah, uko niko kuri n'ubundi rwose pe. Ibi bibora ni ukwishimisha, nta ibintu byose. Ntabwo rero n'ubundi nimba ari ibyo kwishimisha, nzajya nkora ibyo nshaka, nzajya nkora ibyo nshaka. Ntabwo muzongera kuntera stress ngo ntajya gukora ngo ibintu ngo bya danger. Nta bya danger biri aho ngaho nzongera gukora. N'ubundi ibyo nakora byose ntimubireba, siko? So rero nzajya nkomeza mbahate ibyo mbonye nicaye hano mu mineke yanjye. Mba ndi gucuruza imineke yanjye bro, no stress.